arateka abonye bibaye gutyo ngo hari insina mwabonye zari zarahantu kazungu yaratuye ngo burya ziransina nk'abantu ziransina zibitse ibintu n'abantu umwe biteye ubwoba Kazungu aba bana b'abakobwa amaze kubateka gutya abonye bibaye gutyo abonye izo nyama z'aba bana b'abakobwa zimaze kuba zahinduka nk'ibintu by'amata ngo yagize gutya ajya gucukura munsi y'urutoki munsi na arangije amenamo izo nyama urubanza rwabaye kuri uyu wa 26 z'uku kwezi kwa 10 uyu mwaka turimo 2023 Kazungu Denis w'imyaka 34 n'ubundi ariho araburanwa ku ifungwa n'ifungurwa kuri ubu ngubu rero nibwo yagejejwe imbere y'urukiko ngira ngo ni iburanisha ritatinze kuko ryamaze iminota nk'itanu ariko kandi Kazungu yongera gutungurana cyane akora niba nabyita ngo ni agashya mw'abantu umwe ibintu Kazungu yaje kuza kuba yakora yavuga mu by'ukuri biri gukomeza kugarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi bibaza uyu mugabo ngira ngo murabyibuka mu iburanisha ryashize uburyo Kazungu bamuzana agaseka kandi hariho abantu yagiye yicira ugasanga bariho bararira ariko Kazungu ava muri van ya libu rwose ubona ari guseka rwose ubona asa nkaho yishimiye ubona asa nkaho ari kubakina ku mubyimba like ibintu nk'ibyo ngibyo hari ibintu byinshi yagiye avugira mu rukiko atagapira nimwe mufite mu biganza byanyu ati nikabaca mu ntoki ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo murabyibuka mu maburanisha yabanje uburyo uyu mugabo yagiye atungurana kuri uyu munsi rero kuwa kane ku itariki 26 z'uku kwezi kwa 10 Kazungu Denis ushinjwaho ukurikiranweho kwica abantu 14 yasabiwe n'ubushinjacyaha kongererwa iminsi 30 y'igifungo cy'agateganyo bavuga ko impamvu ari uko ngo ubushinjacyaha bugikora iperereza bukanakusanya ibimenyetso ku byaha Kazungu Denis yakoze ubushinjacyaha bwagaragaje kandi ko mu minsi 30 ishize bwagerageje gukusanya imyirondoro yabakorewe ibyaha nubwo itaramenyekana ngira ngo murabizi ubanza yaritabye iburanisha ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 9 bari yashize nyine ni minsi 30 isa nkaho yarishize hanyuma kuri ubu ngubu nibwo Kazungu yaje kuza kuba yagezwa imbere y'urukiko ngira ngo ubushinjacyaha bwakomeje bugaragariza urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ko igihe rwakongererwa indi minsi 30 y'agateganyo yo kwifungwa ya Kazungu bwaba bubonye umwanya mwiza wo gukusanya amakuru imyirondoro yabo Kazungu yishe n'abo yakoreye ibyaha ubuhagarariye mu rubanza yagize ati iminsi 30 ni ukugira ngo iperereza rigikomeje ikorwe kuko hari imyirondoro y'abahohotewe itaraboneka kugira ngo dosiye ifatweho umwanzuro wo kuregerwa urukiko Kazungu Denis ntavugo yabashije kuboneka mu cyumba cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kuko hakoreshejwe ikoranabuhanga ibyatumye hakoreshwa uburyo bw'ikoranabuhanga bwa Skype icyakora yavuze ko ku byo ubushinjacyaha bumusabe ntacyo yarenza mu magambo ye anari gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga cyane n'ubundi mu baburanisha agiye abanza ngira ngo nakugejejeho bimwe mu bintu yagiye avuga ibintu arabivuga iki akagira icyo atangaza ngira ngo mu by'ukuri Kazungu aya magambo yaje kuza kuba yatangaza uyu munsi nayo ari gukomeza kugaruka gucane benshi bamwibazaho bati uyu muntu mu by'ukuri uri gukomeza gutangaza amagambo ameze gutya ese nini n'ukubera iki ngira ngo Kazungu Denis ubwo yabazwaga icyo yakongera ku byo ubushinjacyaha bwamusabiye mu rukiko yagize ati niba iyo minsi 30 izabafasha gukora iperereza ntacyo narenzaho kuri iyo minsi 30 ubushinjacyaha bwamusabiye mu by'ukuri birarenze nta kujurira nta kuvuga ngo wenda ibyo bintu ntabwo byemera we aravuga ati rwose niba iyo minsi 30 izabafasha gukora iperereza niba iyo minsi 30 izabafasha kunkoraho iperereza ryuzuye nta
ntacyo narenzo. Ayo niyo magambo yatangaje nk'abantu umwe ari gukomeza kugarukaho bati uyu mugabo ukomeje gutangaza amagambo ameze gutya, uyu mugabo uzanwa imbere y'urukiko ugasanga ari guseka, uyu mugabo mu by'ukuri niki cyihishe inyuma y'ibi bintu yakoze. Mu by'ukuri imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru ngira ngo mwanzuro w'uru rubanza rwabereye mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro uzasomwa ku itariki ya 27 ukwakira umwaka w'2023 ngira ngo ubwo nejo nibwo umwanzuro uzasomwa. Ariko kandi nubwo iriburanisha n'ubundi ryabaye uyu munsi abantu benshi bakomeje kugaruka ku bintu bishya byagiye bijya hanze uburyo n'ubundi Kazungu yagiye yisha abantu, ngira ngo hari amakuru navuga ko yagiye hanze uburyo murabizi mu cyobo yari yarahibuyemo abantu, yari yaratabiyemo abantu, hasanzwemo abantu 12 ubwo yishe abakobwa 13 ndetse n'umusore umwe witwa Turatsinze Eric. Nababajwe n'uburyo hari umukobwa witwa Fanny ishwe mu buryo bukomeye cyane, bamenyanye igihe gitoya harangije ufani ngira ngo Françoise ngira ngo murabyibuka uburyo mwiburanisha ryashize n'ubundi umuryango we yaje ku rukiko Kazungu ari guseka bararira cyane ngira ngo murumuna wiwe yari yikomeje asa nk'uwabyakiriye ariko abonye ukuntu Kazungu ari waraseka like agira agahinda gakomeye cyane. Uburyo mu by'ukuri bamenyanye igihe gitoya Kazungu akajya iwabo buti akamubwira ngo waza nka guhereza indagara n'ubunyobwa ukajya kwitekera n'abantu umwe agezeyo birangira birarenze cyane. Ubunyobwa n'indagara nyine akabifata n'umuntu dukundana kuyarankunda reka birangira buri. Kandi ikintu kibabaje nuko ngo uyu mukobwa bari bamutanzemo pasi mw'abantu umwe biteye agahinda n'ubundi amabara Kazungu yaje kuza kuba yakora mu by'ukuri ari gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aya mabara Kazungu yaje kuza kuba yakora ari gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Hari abakobwa babiri yatetse ibigaragaza ubugome ndengakamere bwa Kazungu. Hari abakobwa babiri yatetse like allow me to say this gusa biteye ubwoba birababaje ariko kandi byagiye bijya hanze ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye uburyo Kazungu yatetse aba bana bakobwa. Statement yatanze mu bugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha avuga ko uburyo yatetse aba bana b'abakobwa yabanzaga kubisha ngira ngo murabizi yakoreshaga ngo amakaramu agakoresha inyundo agakoresha ibiki byose ku buryo mu by'ukuri biteye ubwoba ibi bintu kubivuga biteye agahinda ibi bintu like kubyene scripting birarenze cyane. Umwana w'umukobwa wa mbere yatetse yaramwishe yaraje murabizi yarabamburaga kavuga buri kintu cyose ugomba gushyira hano mu mobile money yawe hari amafaranga angana gute banki yawe hari amafaranga ameze gutyo ibyo byose akabanza akabicyushyura hanyuma ndetse wabuba no muri ghetto akagushyiraho igitutu cyo guhamagara Land Rover ngo hari umuntu uje gutwara ibintu byanjye mu mufungurire nacyo donc mu mureke nta kibazo ibintu byose akabisi doko yari igisambo yari umwicanyi mw'abantu umwe biteye agahinda. Uyu mwana w'umukobwa bivugwa ko yamwishe arangije allow me to say this biteye ubwoba ariko n'abantu umwe birababaje arangije aramubaga arangije akata ngo utunyama duto dutoya ibaze ni ikiremwa muntu ari kubikorera hanyuma amaze gukata katu tunyama ngo ajya gushaka ibinini bihisha inyama ngo yaratetse ashyira mu isafuriya amaze gushyira mu isafuriya ngo abona ngo ni ibintu ngo bibaye ngo nk'amata ni ibintu biteye ubwoba mw'abantu ni ibintu byahahamura umuntu ni ibintu biteye ubwoba Kazungu ya mabara yakoze ateye agahinda.
ikiremwa muntu ugahanga ugafata umuntu ukamubaga ukagira gute ngo mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso murabizi ntabwo abandi bakobwa babiri bigeze baboneka nuko yabikoze arateka abonye bibaye gutyo ngo hari insinda mwabonye zari ahantu Kazungu yaratuye ngo burya ziransina nk'abantu ziransina zibitse ibintu n'abantu umwe biteye ubwo Kazungu aba bana b'abakobwa amaze kubateka gutya abonye bibaye gutyo abonye izo nyama z'aba bana b'abakobwa zimaze kuba zahinduka nk'ibintu by'amata ngo yagize gutya ajya gucukura munsi y'urutoki munsi na arangije amenamo izo nyama n'abantu umwe sinzi ubugome hari igihe abantu bavuga ngo umuntu ngo afite ubugome ngo afite ubugome ngo bwa kinyamaswa ngo uzi n'abantu umwe biteye agahinda ugasanga umuntu ubusuye uwavuga afite ubugome nk'ubwa kinyamaswa kuko inyamaswa sima n'inyamaswa ziburaza zagira ubugome bumeze gutya inyamaswa zagira ubugome bumeze gutya Kazungu ni umugome ku rwego utasobanuye amena mu rutoki nuko ndetse tena n'umukobwa wa kabiri nawe nuko nguko kuko niga kubita ikaramu kugira gute yamaze kugusahura nawe akabaga gutyo agateka mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso aba bantu babiri aba bakobwa babiri ntibigeze baboneka kandi nawe ubwe ngira ngo murabizi aramazina yatangaje ati kanaka na kanaka tabonibo nibuka abandi ntabwo bazi kuko ubwo bahuriraga mu kabari akaba bafashe gutya barangiza ati none bimeze gute murabizi arabakobwa bagiye bamucika inshuro zigiye zitandukanye uburyo bagiye bahura uburyo like yabakoreye iyicarubozo ukuntu bagiye basohoka bamwe bambaye ubusa hari n'umugore ngo muturanye ngo yigeze koshya ngo ari kumubwira ngo umwana we ngo yaramunaniye ngo ubanza ari umugore abwira umugabo ngo yaramunaniye ngo ibiki uzamuzane ngo ariko se ngo yakunanije iki mw'abantu mwe biteye agahinda ibintu Kazungu yaje kuza kuba yakora Kazungu ubu bugome yaje kuza kuba yakora natekereza ko ibi bintu ushobora kuba ari ubwa mbere ubyumvise kuri aba bakobwa babiri yatetse mu by'ukuri ubu buhamya buteye agahinda ubu buhamya burababaje cyane ibintu yaje kuza kuba yakorera aba bana b'abakobwa bandi babiri kubateka kubica n'abantu umwe birarenze cyane abantu benshi Kazungu bongeye gusubira muri story ubwo yagezwaga imbere y'urukiko bongeye gusubira muri story ibintu yakoreye aba bana b'abakobwa ndetse n'uyu musore umwe witwa Turatsinze Eric ngira ngo Turatsinze we yavuye wabwo ni Kayonza yavuye Kayonza ngo haje gushaka akazi mu mujyi wa Kigali ntabwo wamenye ngo yageze kwa Kazungu gute nyirumva niba yaraje gushakisha ubwo naho ngo yisanze nyine hagira ngo aguye ku mupolisi muzima naho mw'abantu umwe birarenze cyane ndetse biteye agahinda ariko kandi yego bikomeje kugorana wenda n'ubwo ubushinjacyaha bugikomeza gushakisha imyirondoro y'abantu Kazungu yagiye yica Kazungu yagiye ahohotera ariko se nako barabivuze yageragezaga kwica abantu badafite gikurikirana cyane urumva umuntu wenda niba yaravuye i Rubavu akajya mu mujyi wa Kigali wenda agiye nko gushinga akabari cyangwa se agiye mu kazi mu like nk'umu kabari shaga birenze kabisa hari n'igihe umuntu aheruka nk'iwabo nk'imyaka nk'itanu umuntu ukumva donc babazi iwabo ngo besi kanaka ngo yagiye hehe ngo yagiye gushakisha ngo ari nk'imuhanga ugasange wenda iwabo ni Rubavu mw'abantu mwe biteye agahinda ibintu byaje kuza kuba byaba ubuhamya buteye agahinda Kazungu Denis ukuntu yatetse aba bana b'abakobwa yarangiza akamena mu rutoki n'ukuntu yishe mu by'ukuri
ababandi 12 biri gukomeza kugaruka bucane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ariko kandi izi mvugo zikomeje gukoreshwa na Kazungu n'ibiyo minsi 30 izabafasha gukora iperereza nta kintu ndetse reka nsoreze aha ngaha. Ababuze ababo abantu Kazungu Denis yahekuye, iyi nkoramabi yahekuye, dore ko abyiyemerera ni ukuri mwihangane, kandi reka twizere ko tuzongera guhura n'abanyu mwabuze ndetse n'abacu twabuze mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, dukomeze tubane n'ubuzima bwiza.